Ntware moto nyizamukane, nyigeze hariya ruguru, nta birometero 2 nari narenga hariya wari wanyatse ngo nzajya nkuveresa angahe. Gira kuri moto, vaho, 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 vaho. Neza wese ushaka versement, wandetse koko. Nakubwiye ngo mvira kuri moto. Wenze nzajya nkwishyura kuri ariko se ubundi nta boss. Ariko ibi ni ibibazo. Kugura moto nkayihereza umukinga w'umumotari ngo agende ajya kwikoresha, akayimarana amezi 6 ataza no kunyishyura. Ubu ngubu kanze nduhamagara, ariko numve. Ubu ngubu wasanga akiri mu bintu by'uburaya, moto yanjye wasanga barayifashe. We nzirorera nyoko, moto yanjye uyimaranye amezi angahe ku buryo umbwira nk'aho ari wowe wayiguze? Moto yaragutobokanye, gutoboka ukayimarana amezi 6. Ariko sha, ubundi ubwo ugira nk'ubwenge? Mbangukanira moto none aha ngaha ndayishaka, kandi uzuzanye na versement. Gira vuba. Umva rero boss, muri ayo mezi 6 yose uri kuvuga koko nibyo pe, ariko nyine mfite isoni zo kuza muzaniye moto na versement mfite, kuko moto yawe yarapfuye guhereye kuri televiseri, umuriro, kilometrage, niba wo ibintu byose no gutsimbura byaranze. Njye nsigaye njyana nkumva ruri kunsakuriza, ahubwo nari nagize isoni. Nawe urakoze, ngiye kuyikuzanira rwose. Mva uranduhuye gusa, urakoze gusa, ubu nduye imitwaro mbehe yewe we. Ariko se boss, nizera ko ntakiri buhinduka ninza nta versement mfite, ko ngenda parika moto ngahita nigendera rwose. Igihe twumvikane nuko rwose carburateur yapfuye kihinda nabi, numbaza ibintu byinshi. Ngewe amezi 6 yose namaze sindi bukuverse, kuko n'ubundi nari nyibitse kandi niri kuva mu kazi. Ntugire ngewe ikintu rero mbaza. Inze. Nakubwiye ngo mbangukanira moto, kira vuba vuba. Kandi nakubwiye ngo banguka, nta kindi nshaka ni moto yanjye, zanagira vuba vuba. Nanjye ndifata nkahereza utwana moto gusa, buri uriya n'umwana arasa. Ndumva ariko moto ikizaza. Urambaza iki wowe? Mwese niba versement ushaka, njyewe ubundi urambaza iki? Vira kuri moto, vaho, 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 vaho. Neza wese ushaka versement, wandetse koko. Nakubwiye ngo mvira kuri moto, gira vuba, vaho, vaho, vaho. Neza nyine kambyuka mbone kajya kwigiriza ruguru. Irekura, ndayifashe, irekure, genda, genda, genda. Sawa, umva nanjye njya kujya nkurangira abantu. Mana yanjye, noneho ubu ngubu ko nayiguze nayizi, ubu ndagiparika ute? Bamereza amafaranga yanjye. Nyagoze nyagowe, ngewe wampaye iki? Ngewe moto nyitware, disike zishye, rovi icike, ibintu byose. Ngewe ngerageza kubana n'ibintu byapfuye ngo ndabivese. Genda shaka. Kereka mwose nkwane. Zamamagara undi arayi. Nzajya mwose nkwane wowe. Amezi 6 nayo ngifite nyine. Amafaranga nta yawe. nubwo nakoraga ariko. Nzamamagara undi, genda sha, ariko nzabona undi. Aro ariko sha mafu, ubu ngubu koko wicaranye perima aho ngaho, n'ukuntu naguze moto ikaba yarabuze n'umuntu uyitwara. Banguka sha nkohereze moto, uzajya umveresa 5000 ku munsi, ntacyo bitwaye. Banguka, banguka. Wowe se urumva nyine atari dukeya? Wowe banguka uzajya ugatwara, dore ni n'akazima karacyari gashyashya. Ubu no kuyiparika byananiye kubera ko nayizi ni igikozi nari nayahaye kiyimiritseho. Babarira, ubanguke, banguka. N'ukuntu ubushomeri bwari bwaranyise sha. Ahubwo se buriya gisusu moto ntiyatwarwaga na nzirorerara? Ese buriya bapfuye iki? Ukuntu nijoro naraye ndose nicaye kuri moto, buriya koko uzi uko neza neza Imana yereka umuntu we? Narose ngira ngo ni ukurota koko bya nyabyo, none ndayibonye. Mana yanjye, ariko nk'ubu ngubu koko kandi batinze, kandi buri bintu nabyo umuntu atabizi. Umva gisu. Oya, nkuraho iki? Ni umeze ute? Kuraho iki kimoto, ubundi mbanze mvugane nawe wakinkuyeho. Nkurikira. Uzi uko neza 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 irakuvunnye se? Ahubwo gira turahita tujya no kwa muganga. Ariko se kariya kagabo kareshya kuriya, ubundi wagahaga moto perime yanjye nayicaranye sha. Ahubwo se si yendaga no kuyica? Maze reka nkubaze, moto natwaraga ko numva itari kirekire? Ubwo dore na kasike ngiyi, dore nyine ngiyi. Iki ngo numva ari ndende? Bw'amahirwe dore yagusigiye n'agakote uzajya wambara kuko umupira ngo utazajya wandura. Ubu se aya akamoto, oya, ariko hariya ngo nangahe nzajya nkupereza? Uzajya umereza 5000 ku munsi. 5? Kandi bitabaye ibyo ngibyo umereza amafaranga Oya. y'ikamuntu. Oya, aho kugira ngo nicara sha ntayatanga. Oya, ndayishyura. Noneho Mpereza iki? ira ugenda ujye ku kazi. Ngo nizere ko uraza unzaniye amafaranga. Oya, amafaranga ndayazana. Uzi ubushomeri nari maze iminsi ndiho? Kuko niyo utanayanzaniye ukayohereza kuri simukadi yanjye ahangaha kuri telefone. Kuri phone? Oya, nje nzajya nkwishyura kuri, ariko se ubundi nta boss, nta kuntu twajya tuvugana nkakwishyura icyumweru cyangwa ukwezi? Icyumweru se wajya umereza angahe? Oya, bara 300 byo ku munsi, ubwo mu cyumweru urumva ni nk'9000. Ariko moto njya kuyishyura wishyuye hayawe. Ni 18,000. Mbese reka nkubaze, moto nzajya amenera amavuta nkayishyirishamo n'amapine mashyashya, ibyuma bishyashya? Wajya unzanira versement ya 500 ubundi nanjye nyimenye. Sawa. Mwese sinumva kuvuga ngo wavunitse? Mutware kwa muganga. Njyewe se? Shana ugeze mvunika, nuko ahubwo ari umutwe wari wikanze kubera ko kari kagiye. Mwese reka nkubaze, iriya kabosi. Ariko ubu ngubu watuma moto utana nk'umuntu utabizi. Oya rwose bose, reka njye mu kazi ndebe ko byaza gucamo. Ubwo nyine ayo mafaranga urabona nyazanye. Hanyuma ubwo se nzajya mbarisa bwije? Igihe cyose uzajya uzana cyane ko utari amafaranga uzajya. Oya, sawa, nta kibazo rwose. Genda, genda. Gusa uko nize mbyuka igihe naryamiye nta n'ubu ntaraza, cyangwa nawe agiye kungira nka yakumbwira ngo kakagoryi ngo ni nzirorera ese koko ko wasanga ari bwaza da. Umva bose, reka nkubwire, uretse kwinjira mu nzu, uretse kwinjira mu nzu, reka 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 reka, wumva, reka reka reka, harya reka nkubaze, nziraramamara igihe kingana iki? Si amezi 6. Amezi 6? Erega kuko nanjye numvaga rujagajaga hano imbere mu ma tu komanyoko. Reka nkubwire sha, ntware moto nyizamukane nyigeze hariya ruguru, nta birometero 2 nari narenga hariya wari wanyatse ngo nzajya nkuveresa angahe? 5000. 5 koko? Hasha, uzi ko abakire mugura moto mukumva ko iri mu muhanda iri gukora itazanapfa? Mbe nyitwaye ipine ry'imbere ripfumuke n'iry'inyuma rijagajaga ryari rigiye kuva, ubu se rintura hasi wari bumvuze? Se wari ujye kwa muganga se muyo wari wakoreye? Bika iryo gare ryawe. Sha, perime ndayifite pe, ariko njyewe mafuri ntabwo nabasha kujya gukora ikimotari kuri izi moto z'imijege z'ibipfu. Igare. Imbere nta cya différence rugira, aho ubundi ari wowe na moto niki kiyobora ikindi? Eh? Ari wowe na moto niki kiyobora ikindi? Nta bwenge ugira koko. Uzi ko wasaze ubu ugasa ari njye nawe wakakibaje n'undi ni. Oya, ndimo ngende ndibaza, urumva moto kubera iki ipfa ari iyawe warayiguriye ntuyikoreshe? Cyangwa sha urapfa muri ya versement akaba ariyo nawe wikoreshamo, nawe uri igipfu. Gapfa ari wowe wanjye ko wari wowe. Murebe mara mwebwa gusa. Sha reka nkubaze, njyewe sha ntware moto ipfe, uzi ko neza neza ari igikarayi? Igice. Cyangwa sha nkurangire? Oya, wakurangira ze bazungu kuko afite urukare rushaje ukaruma akajya rukarangaho amafi. Uruhe? Tu, we na moto yawe mwese ntacyo mumaze.